Imana ishimwe. Iri ni ijwi ry'agakiza, muri kumwe na Ernest Niyonsenga. Tugiye gusangira ijambo ry'Imana. Amena. Ni ijambo turi busange mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Yohana, igice cya 8, turahera ku murongo wa mbere. Iri jambo rifite intego igira iti: aho abandi baguye niho ukiriye, mu izina rya Yesu Kristo. Mwene data nshuti, nje kugutangariza ko Imana igiye kugukiza ibyaguhigaga, kuko aho abandi baguye niho ugiye gukirira mu izina rya Yesu Kristo. Abagutegaga imitego, abakurogaga, abakugambaniraga, abo ngabo ugiye gukira mu maso yabo. Bazuburira amaso gutangara, bazabona ibitangaza by'Imana, bazabona ko ari Imana wavuganye nayo kandi ko ariyo wasenze, bazabona ko ukorera Imana idakoze isoni kandi itabara intore zawe zitakira amanywa na nijoro. Reka dusome ijambo ry'Imana. Ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Yohana, igice cya 8, turahera ku murongo wa mbere. Umutwe w'amagambo uragira uti: umugore wafashwe asambana. Reka dusome mu izina rya Yesu Kristo. Yesu ajya ku musozi wa Elayono, azinduka mu museke, yongera kujya mu rusengero. Abantu bose baza aho ari, aricara arabigisha. Abanditsi n'abafarisayo bamuzanira umugore wafashwe asambana, bamuta hagati. Baramubwira bati: mwigisha, uyu mugore bamufashe asambana, kandi Mose mu mategeko yadutegetse kwicisha amabuye abakoze batyo. None wowe urabivugaho iki? Ibyo babivugiye kugira ngo bamugerageze, ngo babone uburyo bamurega. Ariko Yesu arunama, yandikisha urutoki hasi. Akomeje kumubaza, arunamuka arababwira ati: muri mwe udafite icyaha aba ari ubanza kumutera amabuye. Yongera kunama, yandika hasi. Nabo babibone batyo, ibyaha byabo birabarega. Basohoka urusorongo, uhereye ku musaza ukageza ku uheruka. Hasigara Yesu wenyine na wa mugore wari uhagaze hagati. Yesu arunamuka, aramubaza ati: wa mugore we, ba bandi bakuregaga bari he? Ntawe uguciriyeho iteka? Ati: ntawe databuja. Yesu aramubwira ati: nanjye singuciraho iteka, genda ntukongere gukora icyaha. Amen. Imana ishimwe cyane. Inshuti z'Imana, Yesu agira imbabazi nyinshi n'urukundo, kubera yuko yaba atari yambaye ubumana, yaba atari yambaye imbaraga, yaba atarafite urukundo, uyu mugore yagombaga gupfa. Ariko Yesu ntabwo yaje kwica abantu, ahubwo yaje gushaka intama yari yarazimiye, kandi izo ntama zari zazimiye uyu mugore nawe yari arimo, niwe wamwuzanye. Uwiteka Imana ashimwe cyane. Niyo mpamvu rero Yesu atamucireho iteka, aramubwira ati: genda ntuzongere gukora icyaha ukundi. Bene data, amagambo dusomye ni amagambo akomeye cyane. Abantu benshi muri iyi minsi babuze ibyiringiro. Abantu benshi muri iyi minsi bataye icyizere cy'ubuzima. Abantu benshi muri iyi minsi bari kureba hirya no hino bakabona ntaho gutabarwa kwabo kuri. Ariko ndagira ngo ngutangarize ko Yesu Kristo uyu twizeye, uyu wapfuye akazuka, uyu nguyu wicaye iburyo bwa Se mu ijuru ryera, niwe urema ibitariho bikabaho, kandi ibyo aremye arabikomeza. Uwo mwami niwe urinda kandi agatabara. Ndagira ngo ngubwire ngo ntukihebe, kuko aho abandi baguye, amena, aho abandi baguye niho ukiriye mu izina rya Yesu Kristo. Tumaze rero gusoma mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Yohana, igice cya 8, twahereye ku murongo wa mbere. Ni amagambo atubwira inkuru z'umugore wafashwe asambana. Bamuzanira Yesu kugira ngo bamugerageze, kuko bari barabuze uburyo bamufata.
ariko kuko Yesu ari Imana, kuko Yesu areba mu mitima y'abantu akabona icyo batekereza batarakivuga, arabireba abona ko bamugerageza kandi asanga nabo ni abanyabyaha, asanga nabo barakoze ibyaha. Ndagira ngo nkubwire ngo ntimukihutire guca imanza, kuko Imana yonyine niyo izi umuntu. Imana niyo ireba mu mitima, wakibeshya ku muntu, ariko Yesu ntajya yibeshya ku muntu. Uyu Yesu mvuga izera, uyu Yesu turirimba, uyu Yesu twigisha abantu, agira imbabazi n'urukundo byinshi. Niyo ibyaha byawe byatukura tukutuku, abasha kubihindura sheregi bikera. Icyo gihe mu mategeko ya Mose, iyo umuntu yasambanaga bamwicishaga amabuye, bamujyanaga ku musozi w'ihangu, bakumanywa y'ihangu bakamwica. Ariko Yesu kuko yaje gushaka intama yazimiye, uyu mugore nawe yararimo, nta bugingo na buto Yesu ashaka ko ahomba, ahubwo yaje kudupfira, aza kutwitangira kugira ngo tubabarirwe ibyaha byacu. Ngo arebye, kubera ko ari Imana, areba mu mitima, asanga bose bakoze ibyaha, niko kwandika hasi arababaza ati utarakoze icyaha namutera ibuye. Ngo bose imitima yabo irabarega, basanga n'abagambanyi, basanga n'abakobanyi, basanga n'ibisambo, basanga nabo bakoze ibyaha. Ngo nuko buri wese agenda urusorongo, bose barashira, ngo hasigara umugore na Yesu. Abaza umugore ati yewe mugore we, ati ntawe ngucireho iteka, ati ntawe databuja bose bagiye, ati nanjye singucireho iteka. Umugore biramutangaza, umugore aravuga ati se ko runaka yaguye, ko bamuteye amabuye, ati hoya, ati runaka ntago ari wowe, uyu munsi naje kugukiza, uyu munsi ndagira ngo ntuzongere gukora icyaha ukundi, genda urere abana bawe neza, genda wite ku rubyaro rwawe, kandi ntuzongere gukora icyaha ukundi. Umugore arishima cyane. Ndagira ngo nkubwire ko hari abantu benshi baguciraho iteka, baba abarozi, baba abakonikoni, baba abacuraguzi, abaturanyi batifuza ko wabaho, abagucira urubanza, abo mukorana ku kazi bashaka umwanya wawe, abo bose ndagira ngo nkubwire ngo aho abandi baguye niho ukiriye mu izina rya Yesu Kristo. Iki gihe uyu mugore yari yamaze kwiheba, yari amaze kugera mu gicucu cyo kwiheba, ageze mu gikombe cyitwa bwihebe, ariko ijambo rya Yesu rimusubizamo imbaraga, riramubwira ati genda ntabwo ngucireho iteka, ariko ntuzongere gukora icyaha ukundi. Bene data, Imana yanga icyaha, ariko ntabwo yanga umunyabyaha. Ndagira ngo nkubwire ko nucishwa bugufi mu mutima wawe, kwemera ko Yesu agira neza, kwemera ko Yesu akiza, kwemera ko Yesu akubabarira, ugasaba imbabazi, Yesu arakubabarira. Aho abandi baguye niho ukiriye mu izina rya Yesu Kristo. Aho ibisambo byibiye abandi, wowe niho urindiwe. Aho biciye abandi, wowe niho ukiriye. Aho barogeye abandi, wowe niho urindiwe. Aho abakonikoni bacuragurira abandi, wowe niho Imana ikwambikiye imbaraga zo kurwana nabo. Umwuka wera nabahire, Yesu Kristo naganze muri mwebwe, kandi urukundo rwe n'umurava we atanga bikomeze kubana namwe iteka ryose. Urakoze cyane Mana, urakoze cyane. Akira icyubahiro y'uko ugira neza, wabanye natwe muri byose. Iri jambo rero rishyigikire ku muntu wese uryumvishije, umwongerere imbaraga, umwongerere kwizera, mu izina rya Yesu Kristo urakoze. Amen.